Ndagushuhuje kandi nguhaye ikaze wowe wahisemo kubana natwe, by'umwihariko wowe udahwema kudukurikira. Kuri uyu munsi nta kindi kintu tugiye kuganiraho, tugiye kuganira ku rupfu rwababaje abanyarwanda muri rusange ndetse n'abandi bose bamenye uyu mugabo. Mwite Alain Mukurarinda. Ese uyu mugabo ni muntu ki? Byose urabikurikira hano. Niba ari ubwa mbere uhageze, nta kindi usabwa no gukanda subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana no mu bindi biganiro bizajya bitambuka hano. Reka twinjire mu kiganiro neza. Nyuma y'uko byemejwe ko Alain Mukurarinda wari umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda ko yitabye Imana, Yolande Macron ni umwe mu bagaragaje ko bababajwe cyane n'urupfu rw'uyu mugabo. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu nibwo inkuru y'incamugongo yasesekaye mu banyarwanda ivuga ko Alain Mukurarinda wari umuvugizi muri guverinoma y'u Rwanda yitabye Imana azize guhagarara ku mutima. Abanyarwanda mu ngeri zitandukanye bababajwe cyane n'iyi nkuru, dore ko abenshi muri bo batemera, bakomeje bavuga ko arwaye cyane, ariko nanone atari yakitabye Imana. Ni ukuvuga ko abantu muri rusange ibi byabatunguye, ntago bari bakabyemeye cyane, ndetse abanditse iyi nkuru bagiye babona amakomenti atari meza, basubizwa ko bari kwica umuntu agihumeka, ariko ntabwo ariko bimeze koko. Byamaze kwemezwa ko uyu mugabo yitabye Imana. Reka dukomeze turebe byinshi kuri uyu mugabo, dore ko yari umunyapolitike, akaba umuhanzi, akaba n'inshuti y'abakunzi ba siporo, by'umwihariko mu mupira w'amaguru, ndetse n'umwe mu bantu batangaga ibitekerezo bifite ireme ku ngingo zitandukanye. Uyu mugabo azwiho kuba igihe yabaga ari kuri speech cyangwa se ari mu kiganiro ayoboye nk'inama, yari umugabo utera amabrage cyane, yari umugabo muri make nyine ucisha bugufi cyangwa se uzi no gusetsa cyane, umugabo utera story. Niyo mpamvu akenshi abantu beza buriya ngo ntago ari bamara igihe cyane. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Macron nawe ni umwe mu banyarwanda bagaragaje ko bababajwe cyane n'urupfu rw'uyu mugabo w'imyaka 55, dore ko yarakiri muto, aho yagaragaje akababaro binyuze ku rubuga rwe rwa X cyangwa se ku rubuga benshi tuzi nka Twitter. Yanditse ati: umunsi w'agahinda kuri twe twese mu biro by'ubuvugizi cyangwa se mu biro bya guverinoma y'u Rwanda ni wose. Tubuze umunyampano wakundaga abantu ndetse wicishaga bugufi. Gusa turashimira Imana kuba twaramumenye. Tuzakumbura umwuka mwiza yazanaga muri ekipe. Ruhukira mu mahoro n'urukundo. Alain Mukurarinda yari umuvugizi cyangwa se yabaye umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda kuva muri cyangwa se mu mwaka wa 2021, ariko yari asanzwe azwi mu Rwanda bitewe n'indirimbo zitandukanye ziganjemo iz'ama ekipe yagiye akora. Urugero nakubwira nk'indirimbo yitwa Gorilla, n'indirimbo yahangiye ekipe ya Gorilla, ndetse n'indirimbo Murekatete, Tsinda Batsinde, n'indirimbo yaririmbiye ekipe y'igihugu Amavubi, ndetse n'indirimbo Rayon Sport murayizi cyane, n'indirimbo yitwa Birakomeye, Umuseke Wera, n'izindi nyinshi cyane. Uyu mugabo Alain Mukurarinda abantu benshi bamukundaga cyane bitewe nuko wenda mu kiganiro yitwaraga. Murabizi ko Alain Mukurarinda yari
twamwita nka manager w'umusaza cyangwa se umuhanzi w'umusaza yatumye amenyekana cyane. Uyu musaza bamwita Gisupusupu, abantu benshi muramuzi. Uyu yaje kuba manager wa RM Mukurarinda. Ahangaha abantu benshi bagiye bakwirakwiza izi nkuru, bagiye bakoresha indirimbo za Gisupusupu, bagiye bafata Gisupusupu bakamwegeranya nawe, bagatambutsa ubutumwa. Noneho ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye yagiye akorana nabo, ariko abantu babonaga ibi bitekerezo cyangwa se babonaga izi post akenshi baga disappointed cyangwa se ntago bemezanyaga nabo, kubera yuko bari bazi ko akirwariye mu bitaro. Ariko by'umwihariko iyi nkuru yaje kuba yemezwa neza ko uyu mugabo w'imyaka 55 yitabye Imana, yari afite umugore ndetse n'abana. Nyagasani amwakirire mube cyangwa se aruhukire mu mahoro. So niba ari ubwa mbere ugeze hano, ndagushimiye, kandi niba wamaze gukanda subscribe nabwo ngushimiye by'umwihariko. cyo mukomeze kugira umunsi mwiza, reka tuze kubana mu bindi biganiro biraza gutambuka.